Basi nk'umuntu ubona mutegerereza nk'ubu, kanze muhamagare. Allo, Aisha, uri hehe? Ndagutegereje nyine, hansanga hahandi. Yego, naje nanjye ndi kwihuta nkugezeho. Wirambirwa, ndi gucungana n'umutoza wanjye. Sawa. Twagiye kwikomeza nk'iyi. Ndikubona byari kurangira ngiye. Oya se. None Kandi uje kureba. Nibona ejo kureba, ariko nyine wari ugiye Ariko urasa gukinga. neza koko. Wowe. Ese ubundi Ushaka kubantembereza? Eh, Hehe. kujyana mu mujyi hariya nkagutembereza hariya i Nyarubanda muri ya hoteli yaho. Ni igitekerezo cyiza, ariko tuzabite. Mm. Dore brother araje, ari kugenda mbikubera. Se we ntabwo wumva. Uriya se None ni se kureba. ntabwo usanzwe Ese umuzi? uriya ndi kureba. Yewe, wambaye nk'imbobo. Wowe ibyo ndi Aze areba ukuntu ndamugira. Harangica man. Yagutwara si? Mureka aze ubundi mwereke. Mureka aze ubundi mwereke icyo gukora. Mureka aze. Mureka aze. Kandi nakubwiye. Ubundi wamubwiye Ibintu ndi kureba, oya, winyweye uba buretse. Ubundi wowe uteye. Ariko se sha, ubundi bwo kwanza Ese kwanza ubundi uteye. Watureka mbese, Reka watureka, ziva- watuva. Ikibazo Oya, reka zibanza nabaza uno murezi. Ikibazo cyari ni iki? Ni wowe wirirwa ushukashuka abakobwa hano mu ikaritsiye. Tukasigaye cyambere se ubwo kwikaritsiye. Wagicucu, wabuze uno muntu uri gushuka. Ese urabona yari umwana? Wabuze umuntu uri gushuka. Nose brother, uyu si umukunzi Uyu si wawe? umuntu. Ni umukunzi wawe. Ubu se yakumara igicucu? Gukora uyu nguyu. Asa neza, yambarana neza, Reba agira agicucu. n'akazi. Oya. Ongera. Ongera. Oya, njye nkubaze. Ubundi wigeze igiki? Njyewe ku giti cyanjye, kwanza vayo hano, vayo hano, ndi kureba, vayo hano agicucu.